twumvikana ikintu kimwe ubihirije match ba Chelsea urumva n'umutoza wabo mwiza Thomas Tuchel ariko ntuzongere no kutungura iryo jambo twicaranye ngo washize ku ikarita bigusubize bigusubiriremo buri gihe iyo watsinzwe udafite opinion ntutuma abandi bavuga soza match tugende soza match nigeze mvuga urumva niryo jambo n'umusore ikintu kimwe ugomba kumva nga ndiga ndwambwire nimba characters abantu ba fake n'abantu biyemera ngo bavuze ibintu ngo byadanje akantu kaba ngibi ibintu ngo cyane nabivuze ngibi ibyo byo bikwiye kare ko ufite weakness igihe cyose n'ukuvuga ikintu kimwe ndiga ndwambwire turabizi kuri umuhanga ariko ntuzongere n'umusore imwe utuntu twubwiyemezi ntago ari twiza urumva ikintu cyo uyu mutoza twese njewe ntago nigeze mwitumuswa n'umunsi barimo never twumvikana ikintu kimwe ntago ari umuhangane wa danje numva wabwire ni umutoza usanzwe ko ntacyo aratwara ni umutoza nk'abandi batoza numva wabwire ni umutoza ntago nigeze mwitumuswa iryo jambo sinigeze ndivuga rero none se urashaka kuvuga buriya reka mbwire uzana bene bakina reka mbwire riga mva mbwire ugabanye n'edusoza usanga abantu iryo jambo tukunda kurikoresha ahangaha kuko dufite mugenzi bakunda kurikoresha tukanaseka ariko iryo jambo sinjye ndikoresha kuri radio yewe navuze ni umutoza mwiza usanzwe Pochettino arahari Mikel Arteta arahari Ole Gunnar Solskjaer arahari abo ni abatoza bangana nawe kuko ntacyo aratwara cya danje kibarenze urumva uyu rero ni umutoza uri gutera intambwe agana nk'abandi bari kuko ntabwo navuga ngo ugiye ngutumwa tucenuma ntabwo namufata imbere ya Klopp sinamufata imbere ya Zidane sinamufata imbere ya Pep Guardiola sinamufata imbere ya Mourinho man harabaga bamaze gukora ibintu byabo bisetinze tuzi ko ari abahanga ariko ibyo kuvuga ngo uyu mutoza ibyo nimba ari gamba mbwira dushobora kwicara tugapredictinga buretse dushobora kubanza gupredictinga ikintu tukavuga ati twenda Mikel Arteta Zidane Pochettino abatoza bamagaragara ko bazakora ibintu uri kumva bazabikora ariko not kuvuga ngo umutoza ngo ujyanwe nayicaye mvuga ngo niki nakubwiye ko ni umutoza usanzwe azaba abikora ni umutoza mwiza ariko si ukuvuga ngo uyu muntu ngo ni umuhanga ngo aje gucungura ikipe ya Chelsea ngo uyu muntu ngo ni umuhanga ibyo njye si njye kubwiye ko ari umutoza mwiza kuko afashwe n'ikipe ikomeye yo muri Big Six mu Bwongereza urumva rega twumvikane ikintu kimwe ntuzongere n'umunsi wa rimwe kunshinja ibintu kuri radio ntigeze mvuga kuko iryo jambo ubuswa sinigeze rikoresha n'umunsi wa rimwe umutoza wa Paris Saint-Germain yafashe umutoza watoze Dortmund umutoza w'umwana muto uri kuzamuka ubusanzwe uzavuga ejo ngo nanjye simana ngo nijya musize ku ikarita umutoza namubwiye ko mani wowe ninkuzanira ijwi uzarizana kuri radio yes tubyumvikane nzamanika amaboko ninkuzanira ijwi ubwawe ndagusubiramo amagambo avuze turekera ngo urakoze cyane ninkuzanira ijwi ubwawe uvuga ngo Thomas Tuchel nta mutoza urimo yananiwe muri Paris Saint-Germain ntacyo mbona aje gukora muri Chelsea nindi kuzana ivuga ngo ntacyo mbona aje gukora mani ntacyo adanje nabonaga ko n'ubundi ibyo cyo nabivuga ariko sinavuga ngo n'umuswa ariko iryo jambo rikureho je nakubwiye ikintu kimwe ntacyo adanje mubonana n'umutoza mwiza azaba akora amateka azayakora ibyo cyo kwanga kariyeri ngo ntacyo nagazakora ngo uyu ngo ndamujugunya ngo no azaba abikora n'ubu azaba abikora kuko ntacyo arakora najya hano twari shampiyona y'Abongereza natwe ariyo Champions League agiye kuri finale sibyo tuvuga tutudore umutoza ukiri muto uzamutse w'umuhanga ariko bivuga ngo uyu mutoza gukena wowe ushyize ku ikarita ndatiriga tusheri iyi bato impamvu yakubabaje impamvu imbaza digana nuko wiyemera ngo uyu mutoza wowe ushyize ku ikarita iryo jambo warisubiyemo ngo wowe ushyize ku ikarita none reka nkwereke wewe vugira kuri mikoro yawe uri yandi komeza wowe reka nyimanure reka umva mbwire wowe washyize ku ikarita nde none ureka nkwere kuko udashaka ngo uvuge usoze dusoze macha karakita sinzi kunda riga reka mbwire je nkunda umuntu w'umugabo ubuseriga ariko mbwire ko twicanga tuga predicting ejo ntitukavuga ngo ikipe nka kugira nti ikipe cyenda bona biri nganya kimwe wize sumva neza kwikomagana ngo se none nababwiye ko ngiri bo nganya kimwe ngo je nkunda umuntu w'umugabo ngo yego je nababwiye nkabisubiramo riga rwabwe iyo karakita sinzi kunda iyo karakita sinzi kunda mva mbwire reka mbwire ikintu kimwe none ntagari ikibazo wetse wanzumve njewe ntago nemera umva ubwira ikintu kimwe banza ni umutoza umva ubwira rigana kuvuga ngo ni umutoza w'umuhanga njye nka kuyandura ni umutoza mbona mwiza uzakora ibintu ariko sinigeze mvuga ngo ijambo ni umuswa rigana ikintu nashatse kurangaha mu banyarwanda ni ukuvuga ikintu kimwe njye sinigeze mvuga ngo Thomas Tuchel ni umuswa
urumva ikiri cyakabiri cyo nanga ni udukaraktere turi duciriritse to kuvuga ngo jewe ngo navuze ibintu ngo man ni warabivuze warabivuze nyine that's it dukomeze nibindi reka nkwereke ntaga ari byiza rigana ikintu kimwe kiba gihari ikintu kimwe kiba gihari ushaka kuvuga ngo umutoza ni mwiza ariko wowe ntago ugize ushira ku ikarita tomatishe ndaguhaye umwanya guhaye umwanya ubimana na mikro yanjye ntibavuze umwanya umva ungire ndaguha umwanya wo kuvuga ariko reka mubwire ikintu kimwe sinakwemera kuvuga nonsense imbere y'abantu sibyo ngiye cyo mbashaka nuko uvuga ibintu nk'umuntu w'umugabo twemera bikarangira bigakomeza mana nako kuba umuhanga mwitangaza bakuru ntago bivuze ngo ngugende nguvuge ngo jewe ngumutoza nguwe ngo te ngoravuze ngo umutoza ngiye nigize mvuga ngo umutoza n'umuswa seriously seriously nje nakubwiye ko nakubwiye ngo umutoza yavuye muri Paris Saint-Germain ava mu ikipe ya Dortmund urumva riga nuva mubwire tunabyiwore rebe ibintu tunagenda kwirubukira ndani nanirewe satana aba seriously aya reka tugende Chelsea igeze finali na Man City 29 z'ukwa gatanu reka nahe riga